cyangwa kuri YouTube channel yacu hamwe na William Pasha. Uyu munsi ndumwe 12 za Yesu Kristo urugendo rwazo imibereho yazo kugeza zipfuye. Ibi ni byo tugiye kuganiraho. Bimwe muri bintu by'ingenzi abantu mukwiye kumenya nuko intumwa za Yesu Kristo zayiswemo na Yesu Kristo kugira ngo zisakaze ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ndetse zirushe no gushyiraho itorero rya Yesu Kristo, zihamye ubutumwa bwiza, inyigisho za Yesu Kristo, ibitangaza no kuzuka kwe, ndetse busakaze byari kugira ngo zisakaze ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo mu mahanga yose y'isi. Kukiremwa muntu cyose bari bakuwe, hari abarobaga, hari abakozi bakoreshaga bakoresha bikuru, abo bose Yesu Kristo bahisemo mu buryo butandukanye, ariko nabo barabyemera ndetse biza kutuma hari bamwe bagiye ubuzima bwabo batotezwa, abandi bakicwa bitewe n'uburyo kibizeye, bagatambira ubuzima bwabo bwo gukunda Yesu Kristo. Ubuzima bwabo harimo ubuhamya budasanzwe bw'uko bakoreye Yesu Kristo ndetse na bimwe mu byo bakuyemo. Ikiremwa muntu mujinya waje kubagaragariza. Intumwa 12 uramutse wibazaga niba zarapfuye mu buryo busanzwe, waba wibeshya cyane, kubera ko muri video niho tugiye kubyinjira mu byose ukabasha kuba bisobanukirwa. Ariko mbere yaho gatoya ndagira ngo ubanze numere nka babandi bose, turebere mu buryo ubwo Bibiliya igenda igaragaza ndetse n'ubwo amateka yagiye agaragaza, turebe ubuzima bwabo ndetse n'urupfu rwabo byaje kugenda gute. Ariko ndagusaba kugira ngo ubanze ukore like na subscribe kugira ngo byose tuze kubirebera hamwe, kandi bishobora kuba byagufasha. Urebe iyi video yose irangije biruze kuba byagufasha. Iyo turebye mu butumwa bwiza bwa Matayo ibice 10 umurongo wa kabiri kugeza ku murongo wa kane, aha bidatinze Bibiliya ubwayo itubwira neza intumwa za Yesu Kristo uko ari 12. Amazina y'intumwa 12 naya: uwa mbere ni Simoni witwaga Petero, na Andereya mwene se, na Yakobo mwene Zebedayo, na Yohana mwene se, na Filipo, na Bartolomayo, na Toma, na Matayo umukoresha w'ikoro, na Yakobo mwene Arufayo, na Tadeyo, na Simoni Zerote, na Yuda Iskarioti ari wa mugambaniye. Izi ni za ntumwa 12 Yesu Kristo yahamagaye kugira ngo zizabashe kugeza ubutumwa ku mpera y'isi, bose bazabashe gukizwa, bazabashe kwakira ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, bagaragaza ibitangaza nk'ababibonye atari ukubivuga nk'ababibwiwe, ahubwo niyo mpamvu Yesu Kristo yabahisemo. Reka duhere kuri Andereya. Andereya rero mbere y'uko ahamagarwa na Yesu Kristo, Andereya mu by'ukuri yari umwe mu ntumwa za Yesu Kristo, ariko nanone akaba nawe yari mubyara w'intumwa Yesu Kristo Yohana Umubatiza. Andereya Simon Peter wari umuvandimwe we, aba bombi bari barumvishe ibyo Yohana yaje kubabwira. Yohana yaje kubahamiriza ababwira ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, ndetse barabwumva barushaho gukanguka. Ibi ngibi tubisanga muri Yohana ibice 35. Andereya na Simoni bakurikira Yesu Kristo. Bukeye bwaho Yohana yongera guhagararana n'abigishwa be babiri, yitegereza Yesu agenda aravuga ati: "Nguyu umwana w'inama w'Imana." Abo bigishwa bombi bumvisha avuze atyo bakurikira Yesu. Nkuko muri Yohana rero wa mbere ibice 35 naho ngo kuzamura tubwira gutyo. Andereya muri za ntumwa 12 za Yesu Kristo babanje kuza, ndetse wari waravukiye muri Betasite hariya hafi y'amazi Galilea. Uyu yavukaga muryango w'abantu batanu harimo umuvandimwe we Petero ndetse na bashiki be batatu. Iyo turebye mu butumwa bwiza rero butugaragariza uburyo ki Andereya yari umwe mu bantu bakoraga cyane mu bijyanye, kubera ko yari yarahariye ubuzima bwe mu kuroba amafi ndetse aroba mu nyanja riri Galilea. Iki gihe mu bwo yarimo ari gukora ari kumwe n'umuvandimwe we yohereza ishundura n'umuvandimwe Petero, nibwo Yesu Kristo yabahamagaye kugira ngo bazabe abarobyi b'abantu.
abemera ababwira kugira ngo baze babe abigishwa be babazabe abazasakaza ubutumwa bwa Yesu ku isi hose. Ikindi cyongeraho uyu Andrea agaragaza uruhare rwo rudasanzwe rugaragara cyane cyane mu butumwa bwa Yesu Kristo igihe Yesu Kristo yabwirizaga, cyane cyane nkaho tubisanga mu butumwa bwa Yohana. Ahangaha tubisangamo aho Andrea ubwe yabashe kuzana imigati igera aho yaje kuzana wa mwana rufite imigati itanu ndetse n'amafi abiri. Hahandi Yesu Kristo yaje kwakura igitangaza kikabasha guhaza abantu bagera mu bihumbi byinshi byari biteraniye aho ngaho. Ibi ngibi rero ntabwo bigaragaza ubuntu Andrea yageraga gusa, ahubwo byerekana n'umubano udasanzwe n'uburyo yizeraga imbaraga za Yesu Kristo, cyane cyane agahereza abantu ibyo bakeneye. Rero iyo dukurikije mu mateka icyo abasha kubivugaho, amateka nayo avuga ko uyu mugabo yagiye akora ingendo zinshi zitandukanye nyuma y'uko Yesu Kristo yarasubiye mu ijuru, kandi bikagaragaza ko uyu mugabo yishwe azira kwizera kwe, aho bigaragaza ko uyu mugabo yagiye abwiriza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo nyuma y'uko Yesu Kristo yarajyanywe mu ijuru, akaba yaragiye mu duce dutandukanye harimo kujya mu Bugereki aho bita muri Asia Minor ahangaha, ndetse naho bita muri Patrice muri Grace cyangwa se mu Bugereki. Ahangaha akaba ariho yaje kuhura n'abantu benshi mu murwanya ubwo yigishaga ubutumwa bwiza, aza gufungwa ngo ndetse akatirwa n'igihano cyo kwicwa ndetse aza kubambwa. Ndetse Andrea ndetse ngo yaje kubambwa mu Bugereki mu mujyi bita Patrice ngo ni mu mwaka wa 60 ngo nyuma y'uko Yesu Kristo yarakimara kujyanwa mu ijuru. Iki gihe Andrea ngo yaje kubambwa ku musaraba ndetse aterwa n'imisumari ngari ku musaraba ari ukoze mu buryo bwa X cyangwa se umusaraba unyuranije, nyuma y'uko uyu mugabo yaje kwitirirwa n'uyu musaraba wita ngo ni umusaraba w'umutagatifu Andrea. Ibi ngibi yaje kwicwa gutyo ngo ariko akaba ari nawe ubwe waje kwitiramo ko baza kumwica gutya ko atagomba kuba yabambwa nka Yesu Kristo, yumvaga atabambwa nk'umwami we Yesu Kristo ahubwo ahitamo kuba yakicwa gutyo. Rero uyu Andrea ntabwo yibukwa mu isezerano rishya gusa nk'umuntu usanzwe, ahubwo byerekana uko uburyo yizeraga Uwiteka cyangwa se yizeraga Yesu Kristo, imbaraga n'umuhate yari yarabishyizemo kugeza ku buzima bwe. Amateka yakomeza ndetse gutera abakristo benshi imbaraga n'ubushake bwo gutamba buri kimwe cyose bakunda kubw'urukundo rwa Yesu Kristo, rwose bakabihereza umutima wabo. Ubutumwa bwiza bwa Petero cyane cyane ari nabwo haje kuvamo ari nawe waje kuba Simoni, uyu nawe nanone n'umwe mu bandi navuga ngo Petero nawe uyu numwe mu bandi bantu nawe uyu ari umuvandimwe nawe numwe mu bantu nawe bafata ngo nk'umwe mu nshuti zari za Yesu Kristo cyane, mu numwe ze cyane bamugumbaga hafi. Uyu nawe rero ubundi yavukiye nawe muri Bethsaida hariya muri Galilea, akaba nawe yari umurobyi ndetse acuruza amafi we n'umuvandimwe we Andrea uyu namukubwiraga. Petero rero yahamagawe na Yesu kugira ngo nawe azabe umurobyi w'abantu, kandi ikindi kugira ngo azavuge ubutumwa bwiza. Petero yari umuntu akenshi ugira ibintu wihuta, uhubuka rimwe na rimwe akagira n'ubuntu bw'uburakarimo gake, ariko hari naho yagiye atangaza mu butumwa bwiza, yagiye avuga ibitangaza byinshi Yesu Kristo yagiye akora. Ikindi aha navuga ko Yesu Kristo igihe Yesu Kristo yagenderaga ku mazi ndetse ikindi kirenzeho, Petero n'umwe mu ntumwa za Yesu Kristo wabashe kuvuga ko Yesu Kristo ni umwana w'Imana nzima. Yesu Kristo rero ibingibi nawe byatumaga uyu Petero uburyo ki agaragara mu gihe yabwirizaga. Petero ngo akenshi wasangaga ari umuntu rimwe na rimwe nawe ntabwo yari umuntu wubahaga cyane wakundaga na Yesu Kristo, ngo ariko akajya agira nawe ngo akajya agira ibihe akajya acika intege, akajya agira igihe cyo gucika intege nka cya gihe yaje kwihakana Yesu Kristo inshuro eshatu igihe Yesu Kristo yafatwaga, ngo ariko kuzuka kwa Yesu yongeye kugarurwamo imbaraga, yongera guhabwa imbaraga ndetse n'abavandimwe be kugira ngo barusheho kuzavuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, ngo ndetse na nyuma y'uko Yesu Kristo asubiye mu ijuru uyu mugabo yagize uruhare rukomeye cyane mu kubwiriza ndetse no mu gushinga itorero rya Yesu Kristo no kubwiriza ubutumwa bwiza muri Yerusalemu, ngo ndetse no mu tundi duce two muri Roma harimo
muri Roma ndetse naho yavukiye ndetse n'ahandi henshi yagiye avuga ubutumwa bwiza ndetse abantu benshi bizera ko urupfu rw'uyu mugabo mu byukuri ashobora kuba yarapfuye mu mwaka wa 64 nyuma y'uko Yesu Kristo yarapfuye ariko nanone bakongera kuvuga ko urupfu rwe uyu mugabo ashobora kuba yarabambwe ariko akaba yarigeze agasaba ko atagomba kubambwa nka Yesu Kristo ahubwo we akaba yarabambwe bitandukanye n'uko Yesu Kristo yari yarabambwe ngahubwo bakaba baramubambye bamucuritse. Uyu rero numwe mu ntumwa za Yesu Kristo 12 kandi kindi akaba afatwa nk'umwe mu bantu nyine wagaragaje kwizera kudasanzwe kuvuga ubutumwa bwa Yesu Kristo ndetse ibyo yigisha nibyo byinshi uzagenda usanga mu butumwa bwiza bwa Petero muragenda mubona bwinshi ndetse n'amateka ya Gikristo agaragaza umuhati umugabo yagiraga ndetse no gukangurira miliyoni z'abantu benshi ku isi kugira ngo bagandukire Yesu Kristo kandi barusheho no kumwegera. Indi ntumwa tugiye kugeraho ni ntumwa Yakobo. Yakobo ni imwe mu ntumwa ya gatatu ya Yesu Kristo mu ntumwa 12. Uyu nawe yaje kwisanga mu ntumwa za Yesu Kristo. Uyu ni umwe mu bana ba Zebedayo. Uyu nawe rero yari yaravukiye muri kara gace ka muri kara gace rwundi aba bose bavukagamo muri Galilea. Uyu nawe ngo cyane cyane avugwa henshi mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo cyane cyane dore ko nawe usanga yabaga ari kumwe n'abo bavandimwe be navuga ngo Yohana, Petero na Yakobo aba bose ndetse uyu nawe akaba ari umwana wa Zebedayo yari umurobyi ndetse yaravukiye no kuri Salomi ndetse na Salomi aba bazwi neza ndetse ndetse nabandi n'umuvandimwe bita wari umaze kumenyekana cyane yari umuvandimwe bitaga Yohana wari uzwi cyane nk'umwana w'inkuba. Uyu rero bigaragaza nawe uyu tunarindi kukubwiraho bigaragaza ngo uyu Yakobo mwene Zebedayo yari umwe mu bahamya cyane bagaragaza ko Yesu Kristo yagiye akora ibitangaza mu myigishirize ye cyane cyane aho bigaragara cyane aho Yesu Kristo yakoze igitangaza mu bijyanye no kuzura umwana umwana w'umukobwa Yesu Kristo yaje kuzura ibi nabyo uyu mugabo niwe ubihamya neza cyane Yesu azura umwana wa Yayiro aha cyane naho ibi ngibi uyu mugabo niwe ubihamya cyane akabivuga mu butumwa bwiza ubutumwa bwiza dusanga ubutumwa bwiza bwa Mariko ibice 5 Yesu Kristo azura umwana wa Yayiro ni ibice 35 ahangaha no wabikubwira Yesu Kristo uburyo yazuye umwana ibi nabyo nibivugwa ndetse n'uyu mwene Zebedayo ndetse akaba umwe muri za ntumwa eshatu zabaga ziri hafi Yesu Kristo harimo Petero, Yohana ndetse muri ibyo bihe ndetse no mu bihe nk'ibyo byose babaga bari kumwe nawe mu bihe by'akababaro ndetse akaba ari umwe mu bageraga imoso zikomeye cyane ndetse bikomeye muri kiragiye muri Yerusalemu. Ikindi nyuma y'uko Yesu Kristo agiye ubuzima bwe n'urupfu rwe bivugwa ko ashobora kuba yaragize ubuzima butoroshye kubera ko yaciye mu bihe bitoroshye n'amateka agoranye. Amateka avuga ko uyu Yakobo n'umwe ndetse mu ntumwa za Yesu Kristo zaje gusa nk'aho nazo zicwa mu mwaka wa 44 nk'uko bivugwa mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa aha bigaragaramo neza uyu n'umwe mu ntumwa zaje kwicwa mbere na Bibiliya ubwayo irabivuga neza uyu Yakobo yicwa ibyakozwe n'intumwa ibice 12 haravuga hati umurongo wa kabiri ikamere ku murongo wa mbere agira ati nuko muri icyo gihe umwami Herode afatira abo mwitorero bamwe kubagirira nabi yicisha Yakobo inkota mwene se wa Yohana. Iki gihe rero uyu Yakobo mwene se wa Yohana uyu yaje kwicwa yicwa azira kwizera ndetse uyu nguyu ari nabyo byaje gutumwa ndetse na gutuma na Petero afungwa kiragihe nkuko biri bivuga yaje kwicwa n'abandi benshi ndetse uyu mwene Zebedayo ntabwo muri Bibiliya bigaragaza nk'aho ari ugutamba igitambo cyo kwizera gusa ahubwo bigaragaza imbaraga n'ubwitange yari Yesu Kristo ndetse akemera no kuba yakemera gucinoguzwa ndetse n'igihe bamwambuye ubuzima akaba yibukwa ndetse nk'umwe
mu bahagarariye itorero rya Yesu Kristo bakemera kuvuga ubutumwa bwiza no mu bihe bikora no mu bihe bigoranye cyane. Undi nanone tugiye kukubwiye kurebaho ni Yohana. Yohana rero waje kumenyekana nka Yohana umubwiriza cyangwa se intumwa Yohana. Uyu ni umwe nanone muri muzindi cuti cyangwa se navuga ngo yari intumwa ya Yesu Kristo yamubaga hafi. Ikindi akaba akunda kuvugwa mu butumwa bwiza, ndetse ahagaragazwa ko ni umwe mu bo Yesu yakundaga cyane. Uyu nguyu akaba yarafitanye umubano udasanzwe na Yesu Kristo Yohana, ndetse ikindi uyu akaba ari Yohana wari umwana mwene Zebedayo ndetse na Salami, umuvandimwe we yari Yakobo, ndetse bose bari mu ntumwa 12 za Yesu Kristo. Ariko mu butumwa bwiza bwa Yohana buvuga ko uyu Yohana yari afite mu buryo bwiyerekwa mu buryo budasanzwe, ndetse abasha no gusobanukirwa Yesu Kristo n'inyigisho yigishaga. Ikindi akaba yarabihaga agaciro kandi ngo mu buzima bwa Yesu Kristo igihe yabaga hari, igihe byose byabaga cyangwa se igihe Yesu Kristo yari kumwe nabo. Yohana atanga ubuhamya bwe avuga uburyo ki imbaraga za Yesu Kristo zari zibarimo cyane cyane nko kwifunguro rya nyuma Yesu Kristo yagiranye n'intumwa ze. Uyu Yohana arabivuga neza. Ikindi akavuga ndetse na nyuma yuko Yesu Kristo abambwe cyangwa se akanahamya kubambwa kwa Yesu Kristo ndetse no kuzuka kwe, ndetse Yohana atanga uruhare rukomeye cyane mu buryo bwa Kristo cyane, agaragaza uburyo ki ubukristo muri Yerusalemu yagiye hamisha izuka rya Yesu Kristo, uburyo Yesu Kristo yagiye mu ijuru, ibi byose ni ibyo agenda ahamya. Mu ntumwa 12 rero zose muri za Yesu Kristo, uyu ni uvuga ko Yesu Kristo yamukundaga cyane. Kandi ikindi, igeno ry'uyu mugabo naryo akenshi bakunda kurivugaho ko ari amayobera, ariko bikagaragaza ko uyu mugabo nawe hari aho yigeze gutotezwa cyane, aza guhungira ku kirwa Patmos. Angaha akaba ariho yaje kwakira ndetse amayerekwa adasanzwe yaje gushyirwa mu gitabo cy'ibyahishuwe muri Bibiliya. Uyu Yohana rero akaba yarafashwe nk'umwe mu mwani mu banditsi banditse kiriya gitabo cy'ibyahishuwe, aho yavugaga ibizaba byinshi by'igitabo cy'ibyahishuwe. Murabizi byinshi, ama ubuhanuzi burimo bwinshi cyane. Uyu rero Yohana akaba yaragiye agakura, ndetse bakavuga ko yishwe n'urupfu rusanzwe, ndetse aho yiberaga muri Efeso muri Asia Mino mu mwaka usaga w'ijana. Ahangaha ni bavuga inyigisho ndetse n'izo yatangaga, akaba aricyo kiragiye yaje kumara, ndetse yarigishije n'uyu munsi inyigisho nyinshi zikaba kenshi zarasakaye ku isi, yaragiye azigera mu ruhare bitewe n'uburyo cyari yarihebeye ubuzima bwe. Kandi ikindi, Yohana azwi nk'umwe mu nkingi ya mwamba y'itorero rya Yesu Kristo, nk'ariwe mwanditsi wagiye wandika wanditswe muri Bibiliya. Ariko nanone akaba mu nyandiko yigeze yandika we akaba atarigeze yivugaho ngo avuge ngo ni intumwa ya Yesu Kristo, nta namwe yigeze ibyo ngibyo ubwe abyigaragariza, ubwo we yavugaga ibyo yeretswe. Kandi ikindi, akaba avugwaho kuba ari umwe wagiraga umubano udasanzwe na Yesu Kristo, cyane cyane mu buryo bwo kwamamaza ubutumwa bwiza, ndetse n'umusanzu yagiye atanga bikagaragaza urukundo rudasanzwe yaje kugaragaza bidasanzwe, cyane cyane aho nakubwiye ko yagaragaje cyane cyane nk'iriya Last Supper riri afungura Yesu Kristo ifunguro ryera cyangwa se igaburo ryera yasangiye n'intumwa ze mbere y'uko abambwa, ndetse no kuzuka kwe abitanga bu buhamya, ndetse abivugaho igihe kinini. Undi tugiye kurebaho ni Filipo. Filipo ni undi wavukiye muri Bethsaida hariya muri Galilea. Uyu nawe amatariki yavutse cyangwa se igihe yavukiye ntabwo kigaragara neza, ariko bavuga ko igihe apire gisaga nko mu myaka ya za 80 nyuma y'uko Yesu Kristo yarakijyanwa mu ijuru. Ahangaha bakavuga ko uyu nguyu yapfire muri Anatolia. Uyu akaba ari umwe none mu ntumwa za Yesu Kristo 12 uvugwa ndetse mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo mu isezerano rishya, aho bavuga ko yavukiye muri kera gace rw'undi akaho Petro, Andrea ndetse ibari baravukiye mu Yesu Kristo, nabo akabahamagarira kugira ngo bazabe abarobyi b'abantu. Uyu Filipo nawe avugwa nk'umwe ndetse
muba mu ntumwa za Yesu Kristo zakundaga kurasa ku ntego kandi akaba ari umwe wakundaga kuzanira abandi bantu wazane n'abandi n'izindi ntumwa kazizanira Yesu Kristo. Ahangaha iyo tubisomye neza mu butumwa bwiza bwa Yohana, Filipo agaragaza uruhare rukomeye cyane aho ari umwe mu bazanye Natanayeli akamuzanira Yesu Kristo, ndetse ibingibi amubwira yuko ari wa undi Yesu Kristo yari wari warahanuwe na Mose, wa undi Mose umuhanuzi Mose yari yaranditse. Azana rwose Natanayeli uriya muzi nka Bartimayo nkuko ndetse abagaragaza ibingibi turabisoma muri Yohana wa mbere ibice 45. Yohana wa mbere ibice 45, Filipo abona Natanayeli aramubwira ati, uwo Mose yanditse mu mategeko n'abahanuzi bakamwandika twamubonye ni Yesu mwene Yosefu w'i Nazareti. Natanayeli aramubaza ati, mbese i Nazareti hari icyiza cyahaturuka? Filipo aramubwira ati, ngwino urebe. Yesu abonye Natanayeli azaho ari amuvugaho ati, dore umwisiraheli nyakuru udafite uburiganya. Natanayeli aramubaza ati, wamenyeye he? Yesu aramusubiza ati, Filipo ataraguhamagara ubwo wari munsi y'ubutini nakubonye. Natanayeli aramusubiza ati rabi, uri umwana w'Imana koko, ni wowe mwami w'Abisirayeli. Aha bitwereka ndetse uburyo ki Filipo yaje kuzana Natanayeli amuzanira Yesu Kristo aramubwiriza, ndetse birangira na ubwe yemeye, ndetse byerekana ko yari yiteguye kugira ngo atange ubutumwa n'abandi bantu, kubera ko muri iki gihe naho bigaragaza ko ndetse no muri cya gihe cyerekwa Yesu Kristo agaburira 2000 bigaragaza ko uyu nguyu yageraga no ubundi buntu agenda atumira n'abantu benshi kugira ngo bazaze. Ikindi kintu nshaka kubwira hano ugomba kumenya kuri uyu Filipo ngo ni umwe wagiye azanira abantu benshi kugira ngo bumve ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, nka rwa rugero nari nkubwiye rwa Natanayeli amuzanira Yesu Kristo akamubwira ariya magambo, amubwira yuko ari wa undi Yesu Kristo, amwemeza ko Yesu Kristo ari wa undi Mose yahanuye, ari mwene Yosefu w'i Nazareti. Ibingibi byerekana ndetse umuhato kugira ngo Filipo yemeze ko ari Mesiya waruje, ndetse ikindi ni byerekana igihe ngiki amayerekwa y'ibindi muri byabe byo kugaruburira 5000. Yesu Kristo yasabye Filipo ni hehe bashoboye kuba bagura umugati n'amafi yo kuba babasha kugaburira aba bantu bose. Iki gihe rero kigaragaza uburyo ki uyu Filipo yavuze ko nta kindi kintu bafite nta n'ikindi kintu bafite. Ibi byerekana ko ukuri bagaragazaga cyangwa se ukuri kwa Filipo kugaragaza mu gihe bari mu bibazo, Filipo we yaje kugaragaza ko nta kintu bafite, amwereka ukuri yuko nta kindi kintu bafite, ariko bikamugaragaza nk'umwe mu ntumwa za Yesu Kristo, ndetse no kwifunguro rya nyuma Yesu Kristo yasangiye n'intumwa ze ahangaha na Filipo yari ahari. Ubutumwa bwiza bwa Yohana ibice 10:18 ahangaha naho wabibona. Ndetse ikindi bavuga ko na nyuma y'uko Yesu Kristo agiye, uyu mugabo yagiye abwiriza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Ikindi binagaragaza neza ko uyu mugabo umwanya w'ingenzi mu buzima bwe yari wihaye kugira ngo azavuge ubutumwa bwiza, kandi n'amateka akavuga ko uyu mugabo nyuma y'uko Yesu Kristo yari amaze kugenda, uyu mugabo yagiye ajya mu matoro menshi atandukanye, ajya muri hariya bari batuye aho muri, ndetse ajya no mu Bugereki agenda abwiriza ubutumwa bwiza, ndetse ngo bakavuga ko ashobora kuba ariho yariciwe azira kwizera kwe, biciye no muri detaye n'urupfu rwe rutigeze rusa nk'aho ruvugwa mu mateka, ntabwo barugaragaza cyane. Reka tujye kuri Bartimayo rero. Uyu nawe rero Bartimayo uzwi nka Natanayeli ni umwe mu ntumwa za Yesu Kristo 12. Uyu nawe afatwa neza cyane nk'umwe mu ntumwa, avugwa muri Matayo, akavugwa muri Mariko, akavugwa muri Luka, ndetse no mu butumwa bwiza bwa Yohana. Uyu Bartimayo ni umwe akenshi bakundaga kwita Natanayeli, bigaragaza ko uyu Bartimayo izina rye ryari izina ryiza, kandi ikindi ni naryo ryabashaga kuba ryamugaragaza. Rero uyu Natanayeli nababwiragaho mbere mu butumwa bwiza bwa Yohana, uyu ni umwe mu bigisha ba Yesu Kristo ba mbere
babashe guhamagarwa na Filipo igihe Filipo yamwerekaga Yesu Kristo amubwira ko Mose ari we wahanuye Yesu Kristo igihe kuko uyu Natanaeli yazanywe na Filipo ikigero nandabibasome mwabyumvisha amubwira ko ari mwene Yosefu w'i Nazareti igihe uyu Baratuma yatabyumvaga neza Natanaeli ibi rero byaje gutuma Yesu amwumvisha amubwira ko yamumenye na mbere yuko cyaje ari ico munsi igiti cy'umutini ibi rero byaje gutuma uyu Natanaeli abasha kuza ambwira ati ngwino urebe igihe amubwiraga abaza Filipo se hari ikintu kiza cyava i Nazareti ndaramubwira ati ngwino urebe bituma ndetse yakiriye agakiza ibigaragaza ko rero uyu ni umwe mu bantu bubahaga na Yesu Kristo ubwe ubwo arabyivugira muri uyu murongo akavuga ngo uyu niwe dore umwisiraheli nyakuri udafite uburiganya Yesu Kristo niko yamubonye aramubwira gutya ngo uyu niwe mwisiraheli utagira uburiganya uyu nawe biramutangaza uburyo ki Yesu Kristo yaramaze kubona ko uyu mugabo ngo nta buriganya afite nkuko byanditswe mu gitabo cya Yohana igice cya mbere wasoma umurongo wa 45 kugeza ku murongo wa 48 cyangwa 49 wabisoma neza inkuru neza y'ukuntu uyu Baritomayo cyangwa se Natanaeli yaje guhamagarwa Yesu Kristo akabasha kumumenya akamenya ko ari umuntu utagira uburyarya ndetse Baritomayo cyangwa se Natanaeli agaragazwa n'amateka yuko nanone muri izi ntumwa za Yesu Kristo ubuzima bwe bwose buvugwa ko uyu mugabo ni umugabo mu byanditswe ari byacara cyangwa se ni biri muri Bibiliya bigaragaza ko uyu mugabo agiye abwiriza ubutumwa bwiza nyuma yuko Yesu Kristo arasubiye mu ijuru ndetse agenda mubwiriza muri Armenia ndetse avuga no mu gihugu cy'Ubuhinde aho ndetse yaje kwicwa mu gihugu cy'Ubuhinde azira imyizerere ye ngo bitewe n'uburyo ki bagiye bamurwanya abari batuyeho baramurwanya bikomeye cyane ugeranije ndetse n'abandi babwirizaga nk'intumwa nka Petro na Paulo ndetse na Yohana na Matayo ndetse abo bose bari bazwi nka Levi cyangwa se urebye byose abo ngabo bose bagiye ibyo byose babibona ndetse undi ntumwa tujye kugeraho ni Matayo mukoresha w'ikoro uyu Matayo yabikoraga muri Kaperinaumu ndetse ibindi byo ni yari umukoresha w'ikoro ndetse kindi abayuda bakundaga kumubona nabi bamufataga nabi kubera ko babonaga yarafatanije n'abarumani kugira ngo afate nabi abayahudi babafate nabi igihe rero Yesu Kristo yamucaga uyu mugabo ari umukoresha w'ikoro ikigiye nibwo Matayo Yesu Kristo aramubwiye ati nkurikira atajuyaje asiga ibyo bintu byose inyuma ahita yemera gukurikira Yesu Kristo uyu mwanzuro wa Matayo guhita akurikira Yesu Kristo rero werekana ko uyu mugabo ntabwo we yifuje kugenda gume kunezererwa n'imitungo y'isi cyangwa se no kunezererwa n'ibiri mwisi ahubwo yakurikiye ubwiza bwa Yesu Kristo no kwizera Yesu Kristo akurikira message ye ndetse Matayo akongera kuvugwa mu ntumwa za Yesu Kristo izabashe kwandika iki gitabo cya Matayo dukunda gusoma usanga ndetse n'uyu munsi ari cyo gikunda gukoreshwa mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo akenshi bikagaragaza ndetse ko iki gitabo kinahamya neza yuko ibyari byarahanuwe mu isezerano rya kera ari byo byaje gusohora Mesiya wari warahanuwe bigaragaza ko ari we Yesu Kristo waruje rero na nyuma y'uko Yesu Kristo ngo yarasubiye mu ijuru uyu Matayo yagize uruhare rwinshi rwo kugenda abwiriza ubutumwa bwiza haba muri Palestina cyangwa se no ku bindi birwa biri kure yaho yarari ndetse kugeza ku rupfu rwe ndetse nabwo bikabutarigezwe bisa nkaho byandikwa cyangwa se ngo bishyirwe mu nyandiko bigaragaze uyu mugabo igihe yaba yarapfiriye ariko bikaba bigaragaza ko neza uyu mugabo yagiriye umumaro abakristo benshi bitewe n'ubuhamya bwe yagiye yandika inyigisho za Yesu Kristo nazo zikaba zaragize umumaro ukomeye cyane indi ntumwa ya Yesu Kristo ni Thomas uyu Thomas rero avugwa nk'imwe mu ntumwa za Yesu Kristo zimwe mu ntumwa za Yesu Kristo 12 n'imwe mu ntumwa za Yesu Kristo 12 zashidikanyaga cyane uyu nawe akavuga ko uyu mugabo Thomas yaje kubwiriza ndetse igihe abakristo bicirwaga muri Galilea mu kinyejana cya mbere uyu akaba nawe yarabwirije cyane ngarika kaza kuba yarapfire mu gihugu cy'Ubuhinde mu mwaka wa 70 nyuma y'uko Yesu Kristo kuko batangiye kubara nyuma ya Yesu Kristo uyu mugabo rero Thomas ubundi mu izina rye
mu rurimi Yesu Kristo avuga ubwo bita Aramaic, ururimi byasobanuraga ngo ni imanga, ariko mu byukuri mu isezerano rishya ntabwo ryigeze ritanga detail rigaragaze imanga yari imanga yande cyangwa se imanga yindi. Ntabwo bibiri bivuga neza, ariko bivuga ko Tomasi yari umwe mu bari bazwi neza ko kwizera kwe byari bigoye, kuko yajyaga ashidikanya cyane, kuko avugwa nk'aho niwe muntu waje gushidikanya ko Yesu Kristo yazutse, nk'aho bivugwa mu gitabo cya Yohana aho yatangiye kwizera yuko yatangiye kubabwira ko ari buze kwizera ko Yesu Kristo yazutse ari uko amwiboneye ndetse akamukoraho. Ndetse bikagaragaza ko uyu baje kumuhereza akabyiniro kuko ari Tomasi ushidikanya, ndetse akaza no kwamamara cyane yuko uretse n'ibyo mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bugaragaza neza ko yagize agira uruhare rukomeye cyane, ndetse no mu ifuguro rya nyuma Yesu Kristo asangiye n'abigishwa be ko nawe yari ahari kiragiye, kandi kindo mu izuka rye akaba igihe Yesu Kristo yiyerekaga intumwa ze, uyu Tomasi akaba yarakoze ku bikomere bya Yesu Kristo, inguma yari afite akabasha kumenya ko Yesu Kristo ari Imana, kandi Yesu Kristo yabashe kugaruka arushaho kumwizera. Kandi nanone Tomasi agakomeza kwibukwa nk'urugero rwiza rugaragaza ko gushidikanya gushobora kuba kwagushyira kwahindura, ndetse mu gihe washidikanyaga bishobora kuba byahinduka bigahindukamo kwizera gukomeye cyane n'ubwitange budasanzwe kuri Yesu Kristo, cyane cyane ukurikije ibyabaye mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo, cyane cyane noneho mu butumwa bwa Yesu Kristo nk'uko bwagiye bubigaragaza. Ndetse twanareba mu mateka bakavuga ko uyu mugabo yagiye avuga ubutumwa bwiza mu gihugu cy'Ubuhinde, ndetse akabwiriza hose abakristo, ndetse akanubaka y'imiryango myinshi ya gikristo aho yagiye abwiriza ubutumwa bwiza muri ibyo bice bitandukanye, ndetse akaza kuba yariciweyo azira kubwiriza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Ndetse undi tugiye kurebaho hano nanone ni Yakobo. Yakobo mwene Arufayo. Uyu Yakobo mwene Arufayo rero ni umwe mu ntumwa za Yesu Kristo zaiswemo na Yesu Kristo kugira ngo zimukurikire, ndetse zibashe kwigisha ubutumwa bwiza bwe, zigishe ubutumwa bwiza nk'uko cyane Bibiliya ikunda kuba yamuvugaho. Uyu nguyu nk'aho bamwitaga ngo ni Yakobo Resa, byari uburyo bwo kugira ngo bumutandukanye na Yakobo mwene Zebedayo. Uyu ndetse ari umuvandimwe wa Yohana wari uzwiho cyane ko ari umwana wa Arufayo, ndetse na mbere y'uko abe intumwa ya Yesu Kristo uyu nguyu yavuzwe avugwa mu butumwa bwiza bwa Mariko, ubutumwa bwiza bwa Matayo n'ubutumwa bwiza bwa Luka, nk'umwe mu ntumwa za Yesu Kristo zigaragaza ndetse pozisiyo iri hagati y'uburyo ki yabaga ari umwe mu bantu bakurikiye Yesu Kristo hafi. Ndetse uyu Yakobo ndetse n'izindi ntumwa za Yesu Kristo bahamya neza ibitangaza Yesu Kristo yagiye akora bigaragarira amaso, cyane cyane nk'igihe Yesu Kristo yazuraga abapfuye, akiza abarwayi, ndetse no kuzuka kwa Yesu Kristo. Ndetse na nyuma yuko Yesu Kristo agiye, uyu nguyu ni nawe uhamya neza kuza neza k'umwuka wera kuri Pentecote. Ndetse uyu Yakobo mwene Arufayo ndetse n'izindi ntumwa bagize uruhare rudasanzwe mu buryo bwo kwagura ubutumwa bwiza n'itorero rya Yesu Kristo mu buryo bwavuzwe mu isezerano rishya, ndetse ahangaha bigaragaramo mu bikorwa byinshi bagiye bagira, umusanzu bagiye batanga nyuma y'urupfu rwa Yesu Kristo, ndetse na bimwe mu bitarigeze bishyirwa mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Ibi ndetse byose n'uruhare rwinshi bagiye babwiriza. Uyu rero Yakobo mwene Arufayo misiyo ye byari kubwiriza ubutumwa bwiza, ndetse ngakaba yaragiye kubwiriza muri za Siriya, muri Palestine ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Urupfu rwe rero rukaba rwaratewe n'umuco waho ngaho yagiye kubwiriza, akaba yarishwe, yaragezeho akabwiriza ubutumwa bwiza, akicwa n'abari aho ngaho bitewe n'uburyo kibatabyumvaga cyangwa se batashaka kubyizera. Amateka niko abigaragaza. Ndetse uyu Yakobo Arufayo agaragara nk'imwe mu nkingi ya mwamba cyane yo kwizera kw'abakristo kiragiye, kuko ubwitange yari afite Yesu Kristo kumukurikira no kwigisha ubutumwa bwiza bwe, no kwifuza ko abantu benshi bahinduka, ndetse akemera agatotezwa kubw'izina rya Yesu Kristo, kubw'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Uyu ni umwe mu bagabo bababajwe. Ndetse tugera kuri Simoni. Uyu Simoni wari uzwi nka Petero, ni umwe mu ntumwa za Yesu Kristo
Simoni wari uzwi nka Petero ni umwe mu ntumwa cyane zigaragara nk'aho ari intumwa zari ziri hafi ya Yesu Kristo. Nawe uyu nguyu yari umurobyi cyane cyane, yari yaravukiye muri Bethsaida muri Galilea, akaba umuvandimwe wa Andereya ndetse muri zera ntumwa za Yesu Kristo. Petero ni umwe mu bahamagawe na Yesu kugira ngo amukurikire, ndetse ni umwe mu ba mbere mu bahamagawe na Yesu kugira ngo amukurikire, ndetse n'umuvandimwe we Andereya, ndetse bahagarara n'abandi, ndetse babi bafite kwizera gukomeye ndetse n'ubushake bwo kuba batagarara. Rero igihe Yesu Kristo arimo abwiriza, Petero agiye atanga ubuhamya bwinshi n'ibitangaza mu nyigisho za Yesu Kristo, cyane cyane avuga Yesu Kristo haraho Yesu Kristo uriya uyu Petero bivuga neza, akavuga ko Yesu Kristo ni umwana w'Imana nzima. Ibi babivuga muri Matayo ibice 16, Matayo ibice 16 umurongo wa 16. Simoni Petero aramusubiza ati, uri Kristo umwana w'Imana ihoraho. Ibingibi nabyo arabihamya neza, Petero akabihamya neza ko ari wabyivugiye kuko we yarabibonaga. Ikindi Petero akaba yari afite intege nkeya cyane cyane, urabizi ko yahakanye Yesu Kristo inshuro eshatu nk'uko bigaragara muri Matayo 26 hose wabisoma. Ndetse ikindi akaba yarongeye kubabarirwa agahabwa imbabazi mu kuzuka kwa Yesu Kristo. Ibyo bivugwa muri Yohana 21:15. Ibyo byose nyuma y'uko Yesu Kristo yaramaze kuzuka agasubira mu ijuru, Petero yagize uruhare rwinshi cyane cyane mu bijyanye no kubwiriza itorero rya kera ryabanje, cyangwa se itorero ry'umwami Yesu Kristo, kuko aba nibo bamamaje ubukristo ku isi, bamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, ndetse ibikorwa byinshi by'intumwa bijye bisakara mu isi hose, mu Bayuda no mu banyamahanga. Petero akaba yarafashwe nk'umwe mu bayobozi bari intumwa za Yesu 12. Uyu Petero yari intumwa zayo, cyane cyane nk'uko byagiye bivugwa mu butumwa bwiza mu isezerano rishya, cyane cyane no mu bindi bitabo by'amateka, bikagaragaza ko Petero rero yiciwe muri Roma mu gihe cy'itotezwa ku ngoma y'umwami Nero, ndetse mu mwaka wa 64, aho yaje kubambwa acuritswe, aho yabyisabiye, aho kugira ngo bamubambe nka Yesu Kristo. Ibi yarabyanze. Ikindi Petero ntabwo yibukirwa ku buyobozi gusa, yibukirwa ku muhate n'ubushake kubw'umuntu yari afite, ndetse no kwizera Yesu Kristo muri we, ndetse byaje gutuma aba urugero rwiza, ndetse kugaragaza ubwitange mu mateka yose, ndetse ari i Buyuda n'ahandi hose. Indi ntumwa rero ya Yesu Kristo ni Yuda Iskariyote. Yuda Iskariyote ni umwe mu ntumwa za Yesu Kristo zamugambaniye. Uyu Yuda yari azwi cyane nk'umwe mu bari barahiswemo ashinzwe imari mu ntumwa za Yesu Kristo, agaragaza bamugaragarije icyizere ndetse n'uburyo ki n'inshingano bari barazimuhaye. Ariko nubwo ibyo byose byabaye, byaje kugaragara ko nyuma yaje kuba umugambanyi, ndetse Yuda mu butumwa bwiza agaragara nk'umwe mu bari hafi ya Yesu Kristo cyane, mu bamukurikiranaga cyane, ndetse bikagaragaza n'igihe Yesu Kristo yabwirizaga. Ni umwe mu yurebye mu butumwa bwiza ntago yibukwa cyangwa se mu kindi gikorwa yaba hari ikintu yaba yarafashije itorero, ahubwo ikigaragara ni uko ari umwe mu bagurishije Yesu Kristo amafeza 30, amugurisha amafeza 30 nyuma y'uko bari bamaze gusangira ifunguro ryera. Dukurikije uko ubutumwa bwiza bubivuga, buvuga ko Satani yinjiye muri Yuda maze umuhatira kugira ngo akore icyaha, ndetse biza gutuma umwami wacu Yesu Kristo abambwe, nk'uko ndetse byaje kugaragara. Bivugwa ko uyu Yuda ndetse icyerekana ubugambanyi bwe yaje gusomera Yesu Kristo i Getsemani, ndetse ibi igihe Yesu Kristo bari baje kumufata aje kuranga Yesu Kristo wari we, kuko bari baje kumufata rimwe na rimwe ntabwo bari bamuzi, aza kumusoma. Ibyo byerekana Yuda ndetse uburyo cy'inyuma yaje kwicuza, ndetse yifuza kugira ngo agaruze amafaranga bamuhaye, ariko baza kubyanga, ndetse bitera uburyo ki yaje kwicuza ngo uyu mugabo ndetse uyu mugabo byaje kurangira agiye kwimanika, ndetse nk'uko bivugwa mu bindi mu zindi nyandiko zibyahishuwe, cyangwa se mu nyandiko zibyakozwe n'umwe, uyu mugabo ngo yaje gupfa yiyahuye, ndetse ahura n'urupfu rutari rworoshye,
ndetse bimugendekera nabi cyane. Ibi rero nkuko byagiye bishyirwa muri mu nyandiko nyinshi zitandukanye no muri Bibiliya hari aho zibivuga, nuko intumwa za Yesu Kristo zimwe zagiye zipfa, ariko nkaba nzabakora n'indi video igenda igaragaza noneho ikubwira igende ku mateka yabo n'ibindi byose ya zino ntumwa za Yesu Kristo buzyo zagiye zigenda n'ukuntu zagiye zambuka. Ariko mbere na mbere niba uri kubana nanjye ntugende udakoze subscribe kandi ntuje muri commentary udasizemo ngo Yesu Kristo nanjye ndakwihaye kandi sinzakurika.